Abayo TV Umunota w'ubugingo. Erega abantu benshi bafite agahimbano, ni gute umuntu asambana kanasenga, ni gute umuntu aririmba kaniba, ese ni gute umuntu agira inzangano kanavuga ubutumwa, ese ni gute umuntu agira amagambo akanahugura. Reka mbabwire. Hari abanyeshuri bigaga mu kigo cy'ahantu hamwe, maze aba banyeshuri bagakunda kugerageza mwarimu wabo bamubaza amazina y'utunyamaswa twinshi dutandukanye, maze yose bagasanga uyu mwarimu arayazi, kuko iteka hari igihe bicaga igikeri bakakizana bakereka mwarimu batariko, se mwarimu iyi nyamaswa yitwa iki? Akababwira ati iki cyitwa igikeri. Ejo bundi bakaba bise umuserebanya, bamara kwica umuserebanya bakawuzana bakereka mwarimu bati none se mwarimu aka kanyamaswa kitwa ngo iki? Mwarimu akababwira ati akakitwa umuserebanya. Ejo bundi bakazana icyugu, ejo bundi bakazana igikeri, ejo bundi bakazana inzoka, ejo bundi bakazana imbeba, maze ko kuko bagiye babizana byose mwarimu akababwira akabizi, ndetse akabasobanurira amazina yabo. Umunsi umwe rero aba banyeshuri biyemeza kugerageza mwarimu, maze baragenda bagufatira imbeba, banangije bafata n'umuserebanya, bafata n'icyugu, byose barabyica, maze barangije bafata ya maguru y'umuserebanya baraza bayatera ku gihimba cy'imbeba, maze bafata ya mbeba banayiteraho umutwe w'igikeri, barangije bayishyiraho umurizo w'icyugu, maze barangije kubiterateranya baraza ngo bereke mwarimu ngo ababwire izina ry'ako kanyamaswa. Uyu mwarimu akimara kwitegereza yarebye iyo nyamaswa bazanye, areba igihimba cyayo n'icy'imbeba, areba umutwe asanga n'uw'igikeri, arebye amaguru abona nayo umuserebanya, arebye umurizo abona n'uw'icyugu, ati yewe reka mbabwire ataka kanyamaswa mwazanye akangaka kitwa agahimbano, kuko kahimbwe n'abana b'abantu. Aba banyeshuri bakimara kubyumva bakomye amashyi barasakuza cyane bati ni ukuri rwose mwarimu ibyo uvuze ni ukuri, koko ibi bintu ni agahimbano. Reka mbabwire, nanjye hari ibintu mbona muri iyi minsi nkavugana ariko se aka ni agakiza k'umwimerere cyangwa ni agakiza k'agahimbano kahimbwe n'abana b'abantu? Ese ni gute umuntu asambana kanasenga, ese ni gute umuntu aririmba kanasambana, ese ni gute umuntu yiba yarangiza akanavuga ubutumwa, ese ni gute umuntu agira inzangano muri we yarangiza akanahugura, ese ni gute umuntu aba umunyamasengesho kandi ari n'umusinzi, ese ni gute umuntu yaba uw'imbere mu by'Imana kandi akaba n'uw'imbere mu bya Satani? Reka mbabwire, mureke tumese kamwe, kandi igihe kiraje ndetse kirasohoye ngo abizeye umwami Yesu by'ukuri bajye guhembwa, abihanganiye imibabaro y'iyi si tujye kugororerwa. Ese mugenzi wanjye witeguye ute? Ese ufite agakiza k'umwimerere cyangwa ufite fotokopi cyangwa ufite agahimbano? Ese genzura neza, dore imirimo y'umwuka iragaragara ndetse n'imbuto za kamere ziragaragara. Ese muri byo wahisemo ikihe? Ese uri umukristo cyangwa uri umupagane? Ni ukuri hitamo kimwe, hitamo kimwe, kuko ndore ngo hari igihe higeze no kubaho ibarura, nyamara agacurama karigiyemo kaburaho kibaruza, kuko kajyaga mu nyoni ziti hoya nturi inyoni uri igisimba. Nihe wabonye igisimba kiguruka? Ese nihe wabonye igisimba kimeze nkawe? Nyamara kagacurama kajya mu bisimba nabyo bitumva, oya nta gisimba kiguruka, kajya no mu nyoni nazo ziti hoya nta nyoni igira amabere. Reka mbabwire, nimureke tumese kamwe, duhitemo aho twibaruza, kuko igihe kiraje kandi iherezo rya byose riri bugufi. Ni ukuri nimba wifuza kwitegura kandi ukaba wumva ubutumwa ari ngombwa, ndakwinginze busangize bagenzi bawe nabo bamenye ko igihe gisigara gito umwami Imana akaza gutwara itorero rye. Murakoze cyane, mbifurije kuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Kandi nimba utarakora subscribe, kanda hasi mu ijambo ritukura subscribe, ubundi uzagira notification uko nzanye inkuru nshyashya uhita utanga abandi kuyibona. TV.